Ntabyera ngo de, ntabyera ngo de, Cyilima wa kabiri Rujugira. Banyarwanda, banyarwandakazi, mbifurije amahoro atari amagumirane. Ni mwande, ni mugire Imana n'amafaranga. Njyewe waramutsa, ndi umusizi Rutikanga rwagwa bicumana wa muco mucenye mudatengwa biteka, ndika gapfubyi karirwa n'utundi. Ngaye ngoko rero, mbaye ikaze mu kiganiro cya none. Tugiye kuganira ku miryango ikomeye yakomotse ku muryango w'umwami Cyilima wa kabiri Rujugira. Ntimujye kuri, mbahaye ikaze. Maze akaba yari umutware yemeye aratwabu. Ubundi mu mateka y'abakurambere bafashije u Rwanda kuba igihangange, harimo imiryango yagiye ihamya ibigwi n'ibirindiro, ikagira amavugwa ku bigwi n'ibirindiro babaga barakoreye igihugu hagati mu muryango mugari bakomokamo. Cyilima Rujugira rero ni umwami wayoboye u Rwanda ahagana mu mwaka w'1675 ageza mu w'708. Akaba umwe mu bakomotsweho imiryango myinshi kandi yagiye ikomera mu Rwanda. Cyilima Rujugira ni umwami wa 19 mu bami 28 bategetse u Rwanda, akaba n'umwami wa 19 mu bantu 34 bagize uruhare mu mushinga wo kubaka u Rwanda. Izina rye ry'ubutwari ryari Impeshakurama. Impeshakurama. Twifashishije igitabo Iyororoka ry'Abanyarwanda, inkomoko y'imiryango migari, ndetse n'igitabo Intwari z'imbanza zubatse u Rwanda rwamye igitinyiro, byombi dukesha umusizi Nsanzabera Jean de Dieu. Cyilima wa kabiri Rujugira ni mwene Yuhi Mazimpaka za Mibambwe Gisanura, umwami w'umunyiginya wo mu nzu y'Abaganzu na Kirongoro cya Kagoro, ukomoka mu muryango mugari w'Abega. Amateka rero atugaragariza ko umwami Rujugira wa Mazimpaka yabyaye abana benshi biganjemo abahungu basaga 6 barimo Gihana Nyamihana, Baziga, Mudenge, Gashikazi, Sharangabo na Ndabarasa, ari nabyo byatumye inzu zimukomokaho ziba nyinshi. Umuryango w'umwami Cyilima Rujugira rero wabayemo ingabo z'ibikongote ku ngoma ye n'iy'umuhungu we Kigeli Ndabarasa waje kumuzungura ku ngoma ye. Banabaye abagaba b'ingabo z'indahusha mu gihe cye. Imitwe y'ingabo rero yatwarwaga n'abana be harimo Abakemba batwarwaga na Sharangabo ya Cyilima Rujugira, abo ni abambere. Izindi ngabo za kabiri, Imvejuru zatwarwaga na Sharangabo ya Cyilima Rujugira. Ingabo za gatatu, Indirira Rugamba zatwarwaga na Muce ya Serutaro rwa Mukuku wa Mazimpaka. Ingabo za kane ni Abarima batwarwaga na Mitunga ya Cyilima Rujugira n'umugabo we Seruhuga. Iza gatanu ni Abatanyagwa batwarwaga na Gihana cya Cyilima Rujugira. Gatandatu ni Intarindwa. Izi ngabo zatwarwaga na Ndabarasa ba Cyilima Rujugira. Iza karindwi ni Ababito batwarwaga na Ndabarasa ba Cyilima Rujugira. Ingabo za munani ni Indara zatwarwaga na Cyilima Rujugira rwa Yuhi Mazimpaka. Ingabo za cyenda ari nazo za nyuma ni Ababanda batwarwaga na Cyilima Rujugira rwa Yuhi Mazimpaka. Mu muryango rero w'igihangange wa Cyilima Rujugira niho ahakomoka umutabazi w'umucengeri Gihana Nyamihana, wari umuhungu w'imfura ye, akaba n'umugabo wa Nyiratunga waje kuba umugabekazi wa Yuhi Gahindiro. Uyu yemeye kumena amaraso ye kugira ngo u Rwanda rutsinde igitero cy'ibihugu bine byari byishyize hamwe ngo bihanagureho u Rwanda, ari byo u Burundi, Igisaka, Ubugesera na Ndorwa. Igitero rero cyagabwe ahasaga mu 691. Iki ngiki cyatwaye abantu benshi neza pe. Aba bagabo b'intarumikwa rero bafite inkomoko kwa Cyilima Rujugira. Aba nabo babaye inkomoko y'inzu z'imiryango zo kwa Rujugira zikomoka mu muryango mugari w'Abanyiginya. Ku bw'ibyo rero hari inzu z'imiryango zikomoka kwa Cyilima Rujugira zigera muri 7. Reka turebe izo ari zo. Abambere ni Abanyiginya b'Abadenge bakomoka kuri Mudenge wa Cyilima Rujugira. Kabiri ni Abanyiginya b'Abakore bakomoka kuri Kanyankore ka Kanyoni ka Baziga ba Cyilima Rujugira. Gatatu, Abanyiginya b'Abahabanyi bakomoka kuri Bihabanyi bya Gashikazi ka Cyilima Rujugira.
aba kane ni abanyiginya b'Abamo bakomoka kuri Rwamo rwa Gihana cya Cyilima Rujugira. Aba gatanu ni abanyiginya b'Abanana bakomoka kuri Munana wa Gihana cya Cyilima Rujugira. Aba gatandatu ni abanyiginya b'Abasharangabo bakomoka kuri Sharangabo ya Cyilima Rujugira. Aba karindwi ni abanyiginya b'Abarasa bakomoka kuri Ndabarasa ba Cyilima Rujugira. Izindi nzu rero zihamye mu mateka y'u Rwanda zikomoka kwa Cyilima Rujugira, ndetse harimo n'izo kwa Kigeli Ndabarasa umuhungu we w'Ubuheta nawe waje kuba umwami. Mu nzu z'imiryango rero zamukomotseho ubwo Ndabara Kigeli Ndabarasa harimo inzu zigera muri 7. Inzu ya mbere ni abanyiginya b'Abanyemina bakomoka kuri Nyemina ya Kigeli Ndabarasa, ubwo aba nabo n'abana babyawe na Ndabarasa. Abanyiginya b'Abahebera bakomoka kuri Bihebera bya Semugaza wa Kigeli Ndabarasa. Gatatu ni abanyiginya b'Abarabyo bakomoka kuri Burabyo bwa Kigeli Ndabarasa. Kane ni abanyiginya b'Abanyabiguma bakomoka kuri Rwanyabiguma rwa Kigeli Ndabarasa. Gatanu ni abanyiginya b'Abaryinyonza bakomoka kuri Baryinyonza ba Kigeli Ndabarasa. Gatandatu ni abanyiginya b'Abazenga bakomoka kuri Kazenga ka Kigeli Ndabarasa. Karindwi ni abanyiginya b'Abamanuka bakomoka kuri Kimanuka cya Kigeli Ndabarasa. Ngayo nguko rero iby'umwami Cyilima wa kabiri Rujugira waje kuba umwami ukomeye cyane, umwami wa 19 mu bami 28 bategetse u Rwanda, akaba yaragiye yubaka ibintu n'ibirindiro nk'uko twabibonye haruguru. Ndabashimiye rero, ibiganiro nk'ibi nakagaruka ariko ntiyari yagakwiye hose. Ntiyari yagakwiye kwari benshi bari bayafite, amwe yitwa Garari maze abatayagira yeye barabaheka ku bucere.